Nitwa Uwimbabazi Agnes, mfite imyaka 22, navukiye mu karere ka Nyamagabe. Iwacu twavutse turi abana 5, abahungu 3 n'abakobwa 2. Turerwa n'ababyeyi bacu bombi. Baturerwa mu buzima bworoheje ariko nta kibazo. Twarigaga njyewe n'abasaza banjye 3. Igihe rero cyaje kugera, papa yitaba Imana, dusigarana na mama wenyine. Mama kuturera wenyine ntabwo byari byoroshye, ariko nyine yagerageza uko ashoboye. Kubera ko ari njye wari mukuru, kwiga nahise mbereka ntangira gufasha mama kurera basaza banjye na murumuna wanjye. Hanyuma kwiga ishuri ndivamo. Basaza banjye 3 basigaye nabo kubera ibikoresho barabibuze by'ishuri, kwiga nabo barabireka. Kubera ko ntabwo twabonaga ibikoresho by'ishuri, kubera ko papa niwe wabidushakiraga. Mama ntabwo ari kubishobora wenyine ngo adushakire ibyo kurya, adushakire n'ibyo kwambara, atubonere n'ibikoresho by'ishuri. Kwiga ubwo twahise tubyihorera. Karumuna kanjye gatonya, kuko ari nako kagahererezi, ubwo igihe cyo ko kaje kugeza igihe cyo kujya gutangira ko kajya kwiga. Yewe na mama na basaza banjye tukajya dufasha mama, dufasha na murumuna wacu kugira ngo yige. Igihe rero cyaje kugera, tuguma mu ubwo buzima butari bworoshye, kuko kurya byaratugoraga, kubona ibyo kwambara nabyo bikaba ari ingorane. Ariko abantu bakajya bagenda batugirira neza, baduha ibyo kwambara, abandi bakaduha ibyo kurya. Nza guhura rero n'umugiraneza twari dutoranye, aramfasha ama amafaranga njya gucuruza. Nangira gucuruza avoka. Avoka ndazicuruza nkajya nunguka, nkunguka udufaranga dukenya, nkadukuramo ibyo mpaha byo kurya kugira ngo basaza banjye na murumuna wanjye na mama tubashe kubaho. Nkomeza gukomeza uwo mwuga w'ubucuruzi, ariko nawe utari woroshye kubera ko nari nkiri mutoya. Ndacuruza biza kugeraho avoka, nkajya nzicuruzanya n'imineke. Ariko ubwo nari maze kugera ku 5,000, kuko umugira neza yari yampaye 2,500. Ayo nungutse nkayagabanyamo 2, nkakuramo ayo mpahisha, andi nkayabika. Ngo musaza wanjye umwe mukuru aza kubona akazi ko kujya gukorera umuntu w'umubosi, naho amafaranga bamuhembye nawe akayadufashamo mu kuduhahira ibidutunga. Igihe rero cyaje kugera, tuvuge twiyubaka, ishaka ifasha abana b'abakobwa bakora umwuga w'ubucuruzi, nanjye iramfata, mfite mu bana b'abakobwa, injyana ku biro byaho baranyandika, kuko imyaka basabaga nari nyifite bahiraga ku myaka 21. Ubwo ndangije, tuvuge twiyubaka, yampaye amafaranga 30,000, ndabikoresha ndunguka, ndishyura, sigarana n'inyungu y'15,000. 15 banyongeye andi 40,000 ndabikoresha nunguka 10,000, nishyura bya bindi 40,000. Ntangira kujya kwizigamira muri banki. Batwongeye andi mafaranga, nayo nkajya ngenda nyishyura neza, kubera ko numvaga ngomba kuba inyangamugayo. Ubu ngubu numva ngeze ku ntera ishimishije, kandi numva nzakomeza, kandi mbifashijwemo na tuvuge twiyubaka. Murakoze. Irafashe mu mafaranga yo gukora. Ese nk'umuntu unzi ntangira gucuruza, mfite ibintu bikenya,
n'ubu ngubu nakoresheje amafaranga tuvuge twibaka ubona hano mu byangiriye mu byukuri umumaro urahari munini cyane kuko ugitangira gukoresha amafaranga yawe bwite bacuruza utuntu duke cyane kandi kigiye icuruza utuntu duke cyane niko urushaho kugira inyungu nkeya none utarabona ayo mafaranga wacuruzaga igitoki kimwe ndakuzi none umaze kugira depo y'ibitoki ndetse usigaye ucuruza n'imiceri y'imifuka kandi mbere wajya gucuruza uturo tungana ariko waje kubona amafaranga ubasha kurangura ibintu byinshi niko kandi wagiye urushaho kugira inyungu nyinshi ibyo rero nkabona byara kugira akamaro kuri ayo mafaranga yo mu tubye twibaza.